Ese wakugira inganzo, wakwemera ukaba inganzwa ukabura n'ingamba ucira ingando ngo uganirize bene ingabire mbi? Sinkunda inkuru mbi gusa inkinga imburamukoro ikankinga indyarya nkitwa indyamiriza. Hari ihurizo na buri igisubizo, rimpanda nk'ivunja, rimunga nk'umufunzo, rifatwa nk'umugenzo, rikibazwa umugenda. Ngaho iyi nganzo ho kunganza nyitanzeho imbuto nigiriye mu mpinga, ubwo impinga ni impimbara iramukuri ngo ukwize muri bose. Inda imanya ihakana indinda, imanya ihuhura abatagira kivurira, imanya umuntu ataburira umwanya. Ese inda tuyita igicucu bugacya ikatuyobora, iyo itubabaza ntibaza, iraturiza ntiduhoza, igira ikinyagwa cy'icyorezo ngo ni inzara, kitugira inzererezi kikatubyarira inzangano. Inda igihuru kitagira igihunyira, gihuza kikagambirira kuduhuhura. Inda ni nk'indaya naho yashisha ntishima, naho warwara urwasa yitegeka abagufasha guhumeka guhuza akitwa sonde. Ariko inda indaro y'ibibi byose icumbikira inzoka zituzonga, ikagira agahanya k'agafuka ngo ni igifu, gatuma turinda tubifumbire tugifitiye ifu y'ibitagira umumaro. Dore inda nawe mu rukerera iraguhekenya, ukabaduka ukayiha umwikamire, ukayiheta inturire, ukayihongera rukacerera n'isogi, wagira ngo ujye ku murimo wakwironza isuka kabiri mukajya ukubiri, ikakurisha umubiri, ti ku isaa sita igusanze ahantu umenyera agasahani, ugataha mugatarama, ukayihahira ukayiha mukiyunga, yahaga ukaba utayongera n'akawunga, ikarusha umwirya umwari usoje ayisumbuye uganira n'umusore utarasomye na ki. Byagera mu mataha iti ko utamenyeye umutero wandambiwe wandangarewe. Ariko impanya y'inda utanabonera indagu, inda utanahimbira indirimbo ngo yenda idohora umwaka. Ariko inda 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 irakwandagaza ikagukumbagaza yibagije ko ijoro ryakeye wayihaye miliyoni irenga. Inda ituma umutindi n'umutunzi bombi batema ijoro. Inda ituma abateranyije batana bagasinya gatanya. Inda itera abaturanyi gutemana. Inda irembo ritagira imyugariro, igihuru cy'amahwa, uyiha runonko mu yindi segonda ikagusaba umwungu, kandi agatsinda ukuyiha ni nako ikura. Bujya gucya kabiri iyo twayitengase ikakubera nk'imungu, ikakumunga ubutunzi ugatiba abo muri rubanda. Inda umwe yatumye Gakwaya aza kuri Ruvakwaya, iwabo bakamubura irengero, ahubwo yarafashe indi ntumbero yarizeye mu murwa kurwanya icyamutanya n'inda. Inda imanya banapimiraho abifite, umutindi nyakugiwe ntaba akigira inda, ngo iba yarafatanye n'umugongo ntagira n'umugokera yabuze umukiro. Inda ye ntiwanarengura aho ayitwara. Naho bene imari babana b'imandwa, inda yifoye nk'agacuma ngo ni imvano y'agacupa n'ikofi ibyimbye, ukuri guhisha inyuma y'ishyiga kukabirira mu ziko. Ahari bamwinda bazayibonera indamu, ariko izabenderanyaho ibitsira imibu mpaka ibabujije ijuru. Ariko ni iki kibwira igitambambuga n'umuvanda ko icyo gitoye cyose gihite kimira aho yo sinda? Ese Muhoza yabwirwaga n'iki ko urwagwa rwahengwa aherubwo ahindura urungano aho yo sinda? Harya ubwo ngo abadasura ntibibarije ntibahuze imbuto zibyiga ibigega, nindumva arinda ngo umugore gito mwasangira amata ntimwasangira amazi, yisari gusaze ntaba kikwisunze, asye tu nindumva arinda. Inda itubyutse igicuku ikaducucura utwacu, uwatunze isanzu ugasanga asigaye asaba n'agasigara kubera inda. Ndorera nawe umwari utagize aho amwaye asohokanye n'umusore amwiryana amwirariraho, ati garugamba rugana intwari njye indange ntimbaza indamu ngo no kurya simbibasha, nyamusore asukuma gusimba ngo ashime iryo sheja. Sibwo mu masaha asaga ubusa za mushikake zitangiye gucaracara, nyamukobwa akananirwa kwicara. Sibwo muhumura umubujije amahoro akarenga inkengero agafata ka mushikake akishimishiriza inda. Nyamusore w'imibonye urusaba ashorera uruhanga aritahira. Hatari inda ntitwapfa indaro, hatariho indi nduru zakurwa n'indirimbo, hatariho inda imivure n'imivundo, urwina n'urwaga, urumambo n'uruhabiruzo twabihindurira ibyo bikora kuko bibereyeho inda. Inda imanya itavuga, urarya ntikuvugisha kugeza ubwo uyivuta ukisanga mu misoto ntacyo wasinze uzize inda. Inda yakijije Ngunda abicyatwa irunda, mu Buganza araganza, mu Murera babura ukora ibyo Ngunda akora akunda. Inda se si yo yasebeje Sembwa, none abasizi bakaba basimburana ku munenga. Inda niyo itera isahura, ni nayo itera isabiriza. Inda yatumye Muhoza anenga wa musaza umwe uvuka irwaza, ngo usibye kumurwaza basaza ataramuhaza. Gunduri yahingaga udahingura agakora nk'ipunda kubera inda. Kandi iyi nyago niyo itugusha rwa ntambi. Tinya imanya ibwiriza ingimbi kugira ingingimira igihe nyina ahinduwe aho yayigaburiraga. Inda ibwiriza uburiza bw'umuraza guteza ubwega, abwiriza se gutahana umugati ngo bitabaye ibyo ntazabe se ukundi. Inda ibwiriza imivanda kurira irangamiye ibere. Inda ni igitangaza, iraza amariza kumpamagara kure y'ingingo umuginga, kagahungu kari hafi yo guhuhuka ngo arashaka gusohoka, ngo nibadasohoka azamusiba mu basanzwe aseka nabo. Inda so yakuye Rumaga ku mugambi, so yakuye Mutetera zina ku izima, si igenza gihana imihana, si iraza Yohana itirondo. Inda so yateranyije abatangana, si yasenye Urban Boys, si iteza impagarara n'imigani mibi ku mugaragaro. Abakunze yanjyana ya bamuhungu Mahoni Boni na bajisho ry'uruvu, yahanye iby'indikoreye urwo ruganda. Inda ushamadukira gushimisha inda ukahakura indi nda. Inda ngo ntiwakwitwa umukire utayikikiye. Inda ngo nishakira amaramaramuko, kandi agatsinda iby'indi dutuma turarenga tukanabisangiza umusarani utanatwitura namba. Naba n'indira irakara ikaturisha inzoka, utayitaho ikagutamaza, ikaguhuza n'ibitaro bakakwandikaho ibitabo. Bati Seruhara yanenze imbarabara arwaye amara, abanyomoza bati ntitakunda. Ariko inda ni igicucu, izanagibwa igicibwa ntawe yacungura. Iyo byibura iba igicuruzwa nk'aka gace kari munsi yayo, hari abakira kibikira. Inda itazi kugaya, uhigishe kigashima, ukayihongera isupu igasusuruka, ukayihongera umutero ntitere hejuru. Uzamenya ubwenge azayihe yigengesereye ya miturirwa utunze, igutera kuyitanyura ukayiha uruhongohongo, bwacye kabiri ugasanga uri sembusa n'utarigeze gisegura. Niba ufite gisegura naga ijosi, niba ufite roho uzi uko uhumeka uko n'uburyo iteka urya ibiryo ukaba utarahaga, maze we gukundira iyo nyagwa y'inda ngo ibe yatuma ugira uwo wima umushyuhira rwahiye.